Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya SAVEUR DIVINE. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavuga butumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa SAVEUR DIVINE. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo so ibaha umugisha. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Noheli nziza kuri mwese, n'umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2023. Ndashima Imana ko ikomeje kuturinda. Ndashimira Imana yatubashishije umurimo wayo uyu mwaka wose. Imana ikomeze kudufasha, ikomeze kuturinda, tuzakomeze kubana mu ijambo ry'Imana kandi rijye rihora rihindura ubuzima bwacu ko bukeye nuko bwije. Ukuboko kwiza kw'Imana kubane nawe, Imana ikunezeze. Tusome Yesaya ibice 9, tusome n'umurongo wa 5. Yesaya 9:5 haranditse ngo nuko umwana yatuvukiye, ha umwana w'umuhungu, utware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, Data twese uhoraho, umwami w'amahoro. Gutegeka kwe n'amahoro bizagwirira ku ntebe ya Dawidi n'ubwami bwe butagira iherezo, kugira ngo bibukomeze, bibushyigikize guca imanza zitabera no gukiranuka, uhereye none ukageza iteka ryose. Ibyo ngibyo Uwiteka Nyiringabo azabisohoresha umwete we. Amen, amen, amen. N'ubuhanuzi buhanura umwami uzavuka ari umukiza ndetse ari n'umwami. Niko umutwe w'ijambo uvuga, ibihanura umwami uzavuka ari umukiza n'umwami. Yesu ni umukiza, Yesu ni umwami. Wowe uneze amatwi, isi yari icuza umwijima, abantu bari batuye mu mwijima, bari mu rupfu no mu gicucu cyarwo, kandi ntibitangaje ko umuntu ashobora kuba mu mwijima, amatara yaka, izuba ribona, ari mu buzima bwiza ariko atuye mu mwijima. Kandi ntabwo bitangaje ko umuntu ashobora kugenda apfuye kandi agenda, icyo bita ngo umuntu apfuye ahagaze. Ubugingo bwe bwarapfuye, bwarishwe n'ibyaha, bwarishwe n'intimba n'imibabaro, mbega nawe akajya agenda yumva ashigaje kimwe gusa ko umwuka wahera akagenda, ariko akabaho yumva ubuzima bwe nta byiringiro by'ejo, nta munezero, nta kimubesheje ku isi, akumva abayeho ababaye. Mbese nawe ntiwaba uri muri abo bameze batyo? Umva rero inkuru nziza nkuzaniye. Isi yabonye umucunguzi, isi yabonye umucyo ubwo umwami Yesu yayivukiragamo. Yaje ari umukiza wo gukiza abari mu rupfu, wo kubazura. Imana ishimwe. Arazura, akazura n'abagihagaze, intumbi zagendaga, bari bapfuye bishwe n'ibyaha, abari bapfuye bishwe n'umuruho n'umubabaro. Niwe wenyine wavuze ngo yemwe abarushye n'abaremerewe, muze musange ndabaruhura. Imana ishimwe cyane. Mbese ntiwaba urushye? Amakuru tugufitiye nuko uyu mwami w'abami twizihiza ivuka rye, twizihiza ubuzima bwe. Kristo wasizwe, yasigiwe kukuvura intimba z'umutima, yasigiwe kuguha amahoro yuzuye, yasigiwe kukubera umucyo, kukubera ubuzima. Ikindi Bibiliya tubwiye, yavuze ngo uwo nguwo ni igitangaza, kuko abamwakiriye ababera igitangaza, ahindura ubuzima bwabo. Petero yaravuze ngo dore ndashyira ibuye hagati muri Siyoni, ngo nyamara abubatsi bararyanze. Ngo cyakora rero abantu bamwemeye bo bakamwizera, nubwo ryahinyuwe n'abubatsi. Iyo bavuze abubatsi bavugaga abayuda ku mubiri, abisiraheli.
abatambyi babo n'abandi bose bararihinyuye iryo buye ryitwa Yesu, ariko aravuga ngo niryo rikomeza ifuruka, uryizera ntazakorwa n'isoni. Birashoboka ko ubuzima bwawe budafite urufatiro, urugo rwawe ruranyeganyega kubera ko warwubakiye ku bindi bitari Yesu. Ushobora kuba wararwubakiye ku mashuri, ugendeye uko umuntu asa, ku buranga, ugendeye ku bwoko, ugendeye ku bindi byose. Ibyo byose ukabona ntacyo bimaze, ariko urugo rwubakire kuri Yesu, bizinesi yawe ishingire kuri Yesu, imibereho yawe ya none n'ejo ishingire kuri Yesu. Niwe buye wenyine, niwe mujyanama. Bibiliya yavuze ngo ndi umujyanama. Ni umujyanama kuko ubujyanama bw'abantu bushobora kukuroha mu mwobo, bushobora kugushuka, bukakoshya gukora ibibi, ndetse bakakugira inama ziguhombya, zikwangiza, zikwica. Hari n'abazikugiriye, hari n'igihe ubura n'abazikugira kubera ko nta muryango, kubera ko ntawe ufite hafi, ukabura umujyanama. Wapfakara ukabura ukurengera, aho utuye ukabona uri wenyine. Ndagutangarije uyu mwanya, haleluya, ufite umujyanama, ufite umujyanama. Zaburi iravuga ngo nzakwigisha, kwereka inzira ukwiye kunyura, nzakugira inama, ijisho ryanjye rizakugumaho. Umva umujyanama mwiza ugumana nawe, waba uri mu burwayi, waba uri mu bupfakazi, waba uri mu bupfubyi, waba uri mu munezero. Iryo zina, uwo mugabo, uwo mujyanama niwe ubana nawe ku manywa na nijoro, abandi bose baryamye, abandi bose batitaba telefone zabo, we aritaba. Uramuhamagara akitaba. Niwe byiringiro by'abamwizera. Yaravutse kandi ariho, niwe tangiriro, niwe herezo, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Igihe yavukaga, abamarayika baririmbye indirimbo nziza cyane, baravuga ngo mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana, mu isi amahoro abe mu bo yishimira. Mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana yaduhaye umukiza, ariko kandi amahoro abe mu bo yishimira. Niba ari ikintu gikomeje kubura isi buze amahoro yo mu mutima, hagwiriye ibyaha, hagwiriye umuruho, hagwiriye umubabaro, hagwiriye depression, hagwiriye ibisazi, hagwiriye kwiyahura, hagwiriye divorce, hagwiriye kunywa ibiyobyabwenge, umuntu akambara akabona ataberwa, umuntu akabaho atanyuzwe. Ariko umwami w'amahoro yaravutse. Umwami numwakira araguha amahoro wari warabuze. Niwe mahoro y'abihebe, niwe mahoro wabamwiringira, niwe mahoro ya buri wese, umuzungu, umwarabu, umwirabura, umwakiriye wese amubera amahoro. Ubutware buzaba ku bitugu bye. Niwe utegeka imisozi yananiranye, niwe utegeka ubuzima bwaranzwe na karande n'ibihombo no gusenya, n'ubuzima butagenda, ukabona hari ibintu bitagenda, ukabona bikomyeho iteka ryose, ukabona mu muryango wawe biruzuye, ukabona ibyabaye kuri mama wawe nibyo bikubayeho, ukabona nibyo bibaye ku bavandimwe, ukabona n'ibintu bimaze igihe. Ariko uwo mwami, uwo mutware, uyu tuvuga, iyi ntwari twizihiza ubuzima bwayo, yitwa Yesu. Ni umuhanga, afite ubushobozi bwo gukubita hasi no gutsinda ibyagutwazaga igitugu. Ubutware buzaba ku bitugu bye. Afite ubutware ku badayimoni, afite ubutware ku myuka mibi, afite ubutware mu isi no mu ijoro. Arahamagara byose bikamwitaba, yewe n'ubukene arabutegeka bugahunga, n'imiyaga n'imiraba arabitegeka bikava mu nzira, ubwato bwawe bugatambuka. Niyo umaze igihe uhomba, arakubwira ngo noneho naga urushundura rwawe warunaga ugafata. Mbese wizeye ibyo? Imana ikunezeze, Imana iguhe umugisha, ugire Noheli nziza, ugire umwaka mushya muhire, n'ubuzima buhindutse, ubukuye ku gitangaza, uhawe umucyo, utakigendera mu mwijima, kandi utagipfuye, ahubwo uririmba ngo ndi amahoro. Imana ikunezeze, Imana iguhe umugisha, ikurebe neza, uzagira umwaka mushya muhire, mu izina rya Yesu Kristo, amen, amen.